amagunjonje. Wabisunze makuru atanawe. Azigarangiza yifundigira ibivuzo. Ngo sinamuhinguka imbere ntafite bitanda. Yewe, uretse umuraniro wako naho ndi nta kibazo pe. Ajega nkorora ariko ngiye kukwereka yuko ndi so. Gabi. Karame mama, zomboga ntago zirashya ngushireho amazi. Mboga zirahengeye gutereka ha amazi. Giravuye sataraza wa. Byagenze neza. Byagenze neza nta kibazo. Ariko rero usega ufite imyitwarire idasanzwe. Yewe urakabije. Sigaye nkubonana n'aba bana bibirara bo hepfu hariya. None se singagendane nabo? Singubujije kugendana nabo. Ariko rero ugomba kwirinda imyitwarire yabo. Nzagendana nabo ariko ngiye uko nitwara. Kariho umugabo mwiza. Urakoze mama Tito. Mwiriwe neza na mahoro. Niriwe neza namwe mu rugo na mahoro. Nzana mbakire. Tito, akiraryama hamwe papa wabika ibikoresho. Niriwe mute se mu rugo n'abana nta kibazo mwagize? Mu rugo mwiriwe neza se na mahoro? Na mahoro nta kibazo. Ahubwo se mwakazi kagenze neza? Yewe, uretse umuraniro wako naho ndi nta kibazo pe. Noneho tugutegurira amazi. Yewe. Mwaba muntu abaye cyane. Ndananiwe. Bidasubirwaho. Tito! Mama. Zana kamambiri za papa wawe hano. Reka noneho njye kugutegurira amazi. Ariko ubu uwagushanga ushondana n'umukobwa wawe yavuga iki koko? Uramushyigikiye rero. Uyu telefone uzaba yayikuye?
nose ntagomba kuvugana n'urungano. Ubwo yayihawe n'inshuti ze. Umva mubwiranye. Niba ari ukurera reka nkubwize ukuri. Iyo waba urimo unyicira abana. Ariko njye ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera, waba unyicira abana. Nose hari ikibi mubasanzemo. Ariko hari ikibi kirimo kuvugana n'urungano. Mama, papa yesu ukabyumva. Banza nashaka ko nzagumye. Ceceka aho ntabwo gasuzugura ugira gusa. Ficha kuruzi irengera ingaruka. Ariko se ni ibiki byacitse. Fone ni yanjye, ntawe nzakamayinite. Kuki mwabyize urubanza? Ariko papa, uburumbu kuri Solange asigaye agusuzugura. Mahora ni kimwe. Ntazi ko narutugura kurango rusumbisho se. Umva, mwihorere. Azibuka kukuba amaso yatukuye. Ndakwemye bushe. Ntunshingeho. Yamye. Imbere kwa dore wuje. Nawe nyihotareze giyoyi. Kugera umwe mu bwo zo mugo utaho ngo ko mwari mwagiye mu rutano kugira kuti ariko nange ni wanje nose ari kwangamije wa mugore we ni wawe ariko ni wanje mucike tumve wose mugenzi wawe na mariri gutaka ahubwo ndumva umwana arira tujye gutabara ubwo umugabo warahageze nicyo kiranga ko atashye yewe reka twihute bitarakomera nanti giye nanti nawe nabaje aya nanti nanti nje nawe nje nabo cyene giye nawe tutende mutoke mutu babone habuna muheto bage Hey, bigeze no kuhora kwitaba bavu baramondagura cha ngamije kubatesha umutwe muza cha mugenda murakabuna umuhe nikindi gihe itumu hero kangamije ngamwiriwe hiriwe hiriwe nawe ise mwibwe ko ndeba amoje guhiga makuru no tabazi ndabazi ngamije abana nje barimo bataka n'umugore wongeye kubahohotera maze nawe umbabarire mbonyenza itabyirukanka bisohoka byirukanka ntumbaze iyo byohoheye ariko ngami koko pe urabamenesheje nta nisoni ufite ese ubundi bagiye abagore iyo umaze kurengwa simwe muzi iyo mujya ariko abagabo baragwira koko uziko nta nisoni ugira neza pe uramenesha abantu kumanywa izuba riva aha abagabo baragwira koko yewe bizakurushya reka ajye nigendere tumukanye ariko ngamije urabona wataha mu rugo wasinze ugataha urwana mugatera imbere cyangwa abana bakagira uburere bwiza bakarirwa neza hanyurwa ifu ngo sinzatera imbere nuko umbwiye vera mu rugo sinagutumiye nguze kumpa inama zawe z'amafuti uzaguye imodoka abana banjye nibakureba kandi nta bwacyo wabonanye nakugiraga inama ariko umva inama zawe ntazo mpatsi ibyanjye nzabyikemurira nta n'isoni ariko ubundi hanyurwa ifu wibonyemo iki hanyurwa ugira mu rugo ugira mu rugo rimwe kabiri gatatu ntabwo wavanga urwo mu rwa Mano bafunze iminwa y'intare ntizarya Daniyeli. Bari uturinde, izimba ntiziturye. Tujye gusaba icumbi kwa Hanyuri. Ayiwe ngikiriya we.